ushakira gazi rinda gushira mu cyayi byo cyagaze we ni wogura gazi hano none giye mwahere niba atagishaka kireka ari kubugura mwingingira yagihashye ayi cyari cyanya kusobesha simbona subyumva yatumva impamvu yari yabyanze kino kirimo isukari nyinshi umukingi iki kino nicyo kirimo isukari nyinshi usko nyakusa yikunda se ntako murasekeje pe kandi nkwere mbihore ngakire iki ngiki kirimo isukari nyinshi imwera uzukuntu ko ngaka kanaryoshye mabuja ubwo se kakazi kakazi wambwiragara kandi kazi wambwiraga ngo bashaka umukozi eta nurizemo umuntu wanjye nyagso wamwe cyane ni iyihe mpamvu wambwira kuteka icyayi ntukimwe ntaje ntaje cyane ndakimwe rega kimwe nyine eh nyagso wamwe icyo cyayi vuba imwe ibyunwa none ndava hano nakimaze asoni aguze nuko ngukunwa anywa cyane barakoze ugire ndabwa imwa icyo cyayi nyakiso none wo bibaye itegeko ngaho nureba se undi kugira inda ngaho ngo umira se mira mira kugira inda ni iki kintu kiri gutuma utanguje cyayi kumbizi inda yawe mabuja nta kibazo ikintu kibaza kugira ngo wabe iki mama yabwo kitanyikira ibintu bikintu n'ubiri kundi mwana imbwa imbwa mwana wivu sinigi cyose mwana we Ibu ni bikin lulu nama ya mama. Ni bikin lulu pun di lulu nama sih nama itu baru. Hey mama, ayo. Wajye wita wacyano Veron Nabitabye Waruri mu biki? Nende mu masoko. Ku buryo mpamagara rimwe kabiri gatanu inshuro 10 utaranyumva. Nende mu gikoni. Icyo gikoni gitumijwe ryanye ritumvikana n'igikoni nyabake. Kiriho beto. N'umuryango ni beto. Mbabarire. Nyoko buje ari? Ntabuhari. Ah, narimbize. Yahaba sesha. Jingarugiye ratse bicara. Kembo, meze bitese. Ni fresh atugenda naga ari fresh. Ni fresh gute mwana wo mu bintu bidakora mwana. Ushaka ko twadufaranga mwana. Nanjye ndi kudushaka amafaranga nanjye niyo yankurira usize nayo niyo naje gushaka. Komeze yashaka kuzayabona ntakibazo. Nari se waje ntangira uyu muri twatuntu twatudutende. Ejo nuna bwo amafaranga nako nabo jo ndagwaye nge bora nkubwira ngo gende ukore nka gukubita na staff z'uburyo bikoresha mu nyishyura amafaranga n'ishyura diruza abane twakuze. Akompe. Naragenda bikoresha ntago byakoze. Naragenda uko wabimbwiye. Je mvamva umubwire. Byari ibyayi bitatu. Ibyayi kugira ngo batankeka nasanga ibyayi bitatu kugira ngo nanje mwe na patinanwe na mabujanwe. Kugira ngo batankeka. Byari ibyayi bitatu. Hamwe none nari nashyize muri uraru mugi wa mayi. Twese twarabinwe. Nacyo nabaye patino nacyo yabaye na mabuja nacyo yabaye. Wari muri ishyuzi. Akabagore b'iki giye babaye bata. Yakubwiye aho yagiye.
Ntabwo yahambwiye. Yakubwira se nyine. Kari ntare y'urugo hano. Akumureke. Naza turabona. Amakuru yawe. Ni meza. None se usobanura gute ko uri hano ku buryo umva ku gipangu nkinjirwa urugi rwa mbere nkinjirwa rwa kabiri nkaza muri salo utarabimenye. Waruzi giye nazi? Ntabwo nakumvise. Eh, ugira amatwi se. Ugira amatwi ra? Cyangwa ayo ufite nayo kumva umuceri uhiye n'inyama zihiye gusa. Ubu mujura yaza agatora ikintu hanakongera agasohoka utarabimenye. Ngo uratetse. Tetse ibiryo bya 2200 cyangwa ibya 5000 agatwara ikintu cy'ibihumbi 100. Ubwo ni ubwenge? Mumbabarire. Ntakubabarira se. Vuga ikintu kwizaga gato. Nese muri ibyo biramfasha iki kandi wararukoresheje? Ibyo biragufasha kumva ko nta mafaranga nkurimo nane ngomba kwishyura. None reka ibintu byo kuzana ibintu by'ubwenge bwinshi. Nawe bireke. Reka nkubwire nge. Tanzana ibintu by'ubwenge bwo mu burengerazuba. Wena gwahe boro nakubwira nimba warashize mu byayi bitatu se nakubwira ngushye mu byayi bitatu ngewe kankubwire rero se byo ubu bwa mbere no bwa nyuma ninjemo hano nkamara umunota wose ntarakumva se byo nushaka kujye wicara ucuranga cyangwa uririmba ariko menye ko hano hari umuntu byumvikanye byumvikanye yego hanyuma ko bambwiye kuri urufunguzo rwo kugipanga rwatakaye ninde warutaye ninde warutaye nyine urumva nari ndufite ndushira dushira hanze ariko sinzana rwagiye hari imfunguzo zigura ngahe imfunguzo zigura ngahe kubisubiramo nkaho utabyumvishe se ntabwo mbizi ntabwo izinyi imfunguzo za make ni 5000 umenye ko kuno kwezi bigomba kukuvaho Bose biki? Ari amafaranga tuba twayatoye. Turagenda tugaseka bakayado. Turayavunikira. Mu gihe ikintu navunikiye nakiguze, ntukirinde. Uzajya ubisa nk'uko ugiye ubyirengera. Wabyumvise? Ndi kugusobanura nashyize mu cyayi kimwe. Nyitega patino. Sasa birahuriye n'amafaranga niko kwishyuza. Biri guhura kuko urumva ntago byakoze. Nise ndishyurira ibintu ntakoresheje. Ndishyurira ibintu ntakoresheje koko. Nu, aho gubumva mubwire bino nkugira niki bino gubire tujyane mane nje nta nikintu cyonzongera kwizera ati kubera iki waranyemesheje ibaze yo bamvumbura ko ruko ubundi hari anarasebye nuko batari bazi ko gukanubonezwa uranyishura ntunyishura mu magambo nago mwishura nago nyishura nago mwishura none none kugenje nkwemeze uje nje urumva na urje nje shari ko bitabyaho ibintu byo kuza kwihaga wae bintu byo kuza kwigira iki se basi ndaza kurushaka nta basi nyine wumve kuri gutekane warubonye wabyumvise n'utarubona umenye ku itariki zo guhembwa egari kuvaho ikindi sinshaka kudusoresore tw'ikigali tuza gukinira iwanjye n'abasore ariko bajya bazo hano mvuze gutye ndavuze ngo twa Eric twansaba imana n'utundi nk'utubwa nk'utwo ngutwo ntabwo nushaka hano byumvuga wabyumvise Ntabyumvise. Eh, ubwo nkazagira akantu kamabinga mbona ahangaha nk'akazi uryo banze babwire icyo turi cyo abo turi bahangaha n'abo dushaka kubagenda hano. Birumvikana? Yego. None ubundi hano nta bagabo bajya bahaza? Abagabo. Ariko se iyo mvuze ikintu ukagisubiramo uba utaracyumva neza cyangwa hari ukuntu ubwonko bwawe budakorana n'umunwa bifatanye nyine bitanga igisubizo ako kanya hano nta bagabo bajya bahaza ntabwo ari wembaza nyine nta bagabo njya mbona nta buryo ubona ariko wumva bahaza oya ntabwo bahaza cyangwa ujya gucubusa inkono mva mu maso birukanka ariko kandi ujye woga Thank you.
Eko muraje mwigize abateka mitwe kubura umunye urashaka bivuze ko bivuze ko wanyifatira urashaka no kunkubita none nyuma yuko ngiye ngo hejuru ibintu byanjye ntago kubita sinagwanse bije fati none nzi kumwikije nzi ko ngiye kumwumoje ko itasa kibazo mu mahoro ngiye nkunda amahoro ikanje ngende ariko icyo ngiye ntago bikora ntago bizaho urundi munsi ugenewe nkaka ibintu byawe ntago bikora ntago bikora ntago bikora ngiye nako ngiye gukenera utanga ibintu bya fake ngiye kwirado ngiyewe Originalize. Ndi gutezwa mu niga umunaje kukusana ibyo bintu. Ndi mu guteza mwana. Ubwa nzi. Na aya nagakuzi ariko ahantu dutuye arahaze. Nge namubwiye ko adiru nazanye ari undi muntu azinze. Zaza n'umuntu hano nzahamwicira. Niciye umuntu iwanje nakira bambaza. Ari umugeni akubwiye ngo ndimo gutanga kuri police mwana. Ngiye nguhereza umugeni ndangiza uvuye. Ngiye ndashaka uvuye. Uzumujinye ngiye mfite uzumwari ndi. Ikibazo mwana. Nta kibazo. Mvira aha ngaha simvira mu gihugu. No gutatu zahura. Cyane ndashama muze yaso. Ndawaranya ndwera cyaje narubwiragaruka no kundeba. Akibaza nzaza kukwirebye. Ndagukunda nange rega. Ako washyano wowe uhora kuri telefone buri munsi. Kwambire kwa kabiko inyamvu shiririza ibiryo. Nta son ufite. Kuri telefone yicaye na wori mabuja. Uri nyirurugo. Yo telefone rero nzayimena nako nibitamenetse. Yemeye gutunga telefone muri uru rugo. Uko rirwa fujirya ku telefone. Waje gukora amafaranga cyangwa waje kurirwa ku telefone? Wiri gushiriza ibiryo buri munsi. Vuga ndabizi kugira akantu uvuga cyane. Hayayaya vuga cyane ukiriza hari za ngawo. Gaudi bera no kwibana. Namaza hari ntakima bushaka. Urabona uru muhungu wawe. Yego no kuri kwibana. Muri robine se nta amazi arimo. Nayo yabuziye gakwiye kwagiye kuvoma. Bwarazanye ne nimuvome mukigira madebe mukicazwa aho ngaho. Idebe se sipatiyo. Wanze kuvoma. Tego kuno ba wiyanditswe udukabutura mu rugo rwanje ari maguru birwa umva rero uzagushiriza umugabo nzakwereka wawe. Washyano. Ubuse ko njye nambaye ibintu birebire nuko nazi kwambara neza se undusha maguru meza se. Ego. Hakubundi umukozi ugira ibisuko by'imbere ngo ngahe amafaranga guhemba arahagije. Arimo ibyo bisuko by'amafaranga ngahe nari zohereza nyoko hariya amafaranga uyakura he cyangwa ndasohoka hano bakinjira abagabo ariko se ubona bose ko muhora munuka noneho uyu munsi sinzi icyo mwabaye mwese muri kuza munuka umugabo wanjye rero uzibye umugabo wanjye wimuzana muri ibi ndi kuvugana nawe ni njyewe nawe turi kuvugana umugabo wanjye aje gute ibyo mba mwapfuye ntabwo bindeba nimba washirije se yabara kugutuka umva rero ngewe ngo gasupani wa mukobwa we usohoke mu rugo rwanjye niba udashaka kunkorera akazi neza cyangwa ube ku murongo nk'uko mbikeneye uranyumva neza bose yaje yambaye ubusa mu muhanda ko ubusa Yesu umwana we nava kwishura arubwe. Rebe. Nase shu uyu akora na sanenza singo mwangu ariko bitinde. Wa mva va muri aya magambo. Urambaza. Wo kutavomyo. Wo kutavomyo. Se ko mbano uri kunsumira mvi nyuma. Ndinda cyangwa uri kumba cyangwa. Kutavomye. Kurambona ari arumonyo ukintu rumo rwambwira wewe. Nje kumbaza ngo guki. Hano uyu muntu uko mwana mabuja ariko guki ukamubwira ngo kuki utavomye. Ikiskati. Hako mabuja uzukora wonsu uzuguzanga amaze kubibona. Ah ndaba ndewe iki umwana. Nava ku ishuri bwo yaje yambaye ubusa nyine no yaje n'abantu bose bamukamera no mu munyamakuru bamuvuzemo no se kuri televiziyo sinabuze mureba n'ibinyamakuru byamusoye ngo umugabo waje yambaye ubusa mu muhanda wose wagira ngo none yaza nuri umujinya nawe none uje nuri umujinya ubusa uko ko banakora ubwo rero utwo tugambo twizira ukumbwira uko ndyoshyaje cyangwa kugira ngo nibagirwe ibintu byose ndi kukubwira ndeka no kugutuka ntabwo ari uko kuryoshya nyamara nushaka kugenda urebe kuri televiziyo y'amakuru rero cyari ubwo wanjye ubusa none se wagiye kureba kuri televiziyo cyangwa ukagenda mu muhanda ukareba ko batari kubivuga abantu ubu utangiye kunteranya n'umugabo wanjye noneho bavuye ibyanjye nawe utangiye kunteranya n'umugabo wanjye ego ngende muhamagare aze hano ubu wongera ubisubire amasa nubara cyambaye ubusa eh ndibana kozi ariko ko nawe bakunda uri kwivugisha kwawe neza nk'akana keza n'umuntu ugira wowe ni rusaku rwawe eh
Jyewe nshinzwe guteka, gukoropa, koza ibyombo ndetse no kwita kuri mabuja. Ukoropesha iki? Iki? Cinguka hejuru mumvana induru mu matwi n'itabwe. Yegari n'imibu yagi kumenyera kandi nje nago nkunda abantu amenyera mabuja. Njya kujya ngo umubuza ko yakose. Mabuja nawe ubigize senti ya kandi. Alo? Wi. Ngo ngwikinga umwana wanjye yasaze. Iki? Yari hehe? Yewe reka nze aka kanya none ahangaha. Mabuja ngo umwana arasaze. Wasanga ari namwe mwambereye umwana ibintu bimusaza mwanzuje. Bo, umwana waba arasaze ate? Vuga cyane nabo ndi kukumva vuga cyane. Nzo sindi kukubwira wagira sukareba no kumakuru uko bitari. Ako se reka nkubaze ari. Ubu ngubu nahereye ku ikabutura ubambaye gusa n'ibiguru byawe ahangaha wanitse. Ubu mubwobwa utangiye kujya utekereza umugabo wanjye. Ego, yambaye ubusa. Nyuma y'ubusa se nawe biba byagenze gute iyo uri kurota mu nzozi? Nagoze nyine ratuma ngo. Umugabo umva nkubwije. Ari ku mugabo wanjye. Nta tolerance njye ngira. Uranyumva neza. Ibindi byose nakihangana, ibindi byose wasohoka mu rugo rwanjye. Ako ku mugabo wanjye wasohoka utari na muzima. Uranyumva? Bavuze. Nize ko kumwana arasaze. Ari ku muzimo wo muri urugo ndagukunda koko. Uyu adasaze nyina asara umukozi none umwana arasaze ariko none uru rugo rusigaye rurwanye ndarushinga umunsi. Ninjye mu mwambere utunze inzu kabisa ntarayivunikiye. Mumfashe nange musarire yo. Ariko ukubita mu ndavuga nk'umuntu ufite ubwongo bwinshi. Aya njye kuzanakira abantu injiri wanjye gahadera ni wanjye. Uretse gato urasa nabi sura gukaraba. Aho ndi sinzi watuyigurisha ubu ngubu. Aye, ba mama makiyaje kumenya. Mami ari ko barasaze ko kuri cyamba kuni. Njye nabwo rega ndi kukubeshya naho kubwira ngo umva siba singavuge ngo uvuge. Siga mvuga nawe ukamvugiramo usige mvuga ukavuga. Tukubwire yari. Gasopungu hayajyanye. Ibyo umugabo wajya rwo biba binukureye uranyumva neza hega yewe franza ajya nkubwira ibintu byaciye ku makuru byange nta kibazo nta kintu nzongera kukubwira henuka ugende gira vuba vuba nkubone Mana we mana we bujye we urinde mana we wabaye kitsuki urinde nago uri kubana ko ndi mama wawe umva bakigore wote kutamora mana kundi igikore nange yabaye kiko uri gukubita ikintu gize ko kumana ariko se bibi bujye avatangura mama ndamora unduri ibi bintu wabikuye he urinde Ata de nyatso, ata de tita wanje, ala to yuk sa vite. Do nyuk su, ichi chuka ya wang, wudu ichi chuka. Tanya je. Ha, kwa maana nyaga sani yanji. Toro na visi. Ako. Ni uchimu numunu yi kwa tagure yi koshku yi nubja masi paura taza turombo ya masu. Changi nubja kui changa changa. Unitume na kwa gwaro mojiru kwa masi kukwa. Kwa tukimbonari ku... Kandi ndagutira iki gihe. Usi ibintu ndabigira nte koko. Wabaye iki sheri wanje? Kica wanganya tsonyutsa. Otanyegera. Nyakso, ko mbona umwana wanje ari kugushaka cyane nta ruhare wabigizemo kugira ngo amere gutya. Oya, reka ngiye mutoza uburere. Nyakso, nyitege wagiye, nyakso. Simana yanjye, umwana wanje yabaye iki koko? Ukicu. Ariko rero ibyo bakunoze mbanza bakunterereje. Wewe usenda menya muvurize. Oh now. Unda ukubita inkoro muri amukirana. Wewe wonyine uzi kumuka ubwo mabuja menye imbwa ya muri. Cyamiza akabwana. Kandi mabuja narabikubwiye ibyo kugura ibiryo muri alimentasi. Wasanga waguze ibiryo by'imbwa. Wese kutasaze ntago ubiryaho. Ari ngo no guturumbura maso nyine maso nyuma y'amasegonda 3. Ubona umuntu ari kureba nk'imaga ameze ngo. Ijisho nk'iryo kimasi. Umva noneho tekinike bitangwa washa sinzi nimba njya kureba za rubura
Nu jumătate de mese cu cine a zâmbit jucătul meu cu urmă jurul meu rog urmă. Rugam azi cu cine? Rugam azi cu cine? Ok ok. Nu ne vinibira. Jocul și mai mult. Cuasiar cu. Cuasiar cu. Nu guai, nu guai îmbarăgas. Nu guai îmbarăgas. Îmi vine jocul vizindurul meu. Jocul cu cine? Cum aia? Nu ne vinu. Jocul asta. Ha. Ukubita intosho ndakubitwe n'impo mabuja nawe nawe se imbikuriye nawe ivuye mwana wanje ararwara wowe ngo yarwaye iki se uyu nguyu yarwaye iki nase uburi kubona ari muzima nuka atoye yitwara ntaheruka koga n'ubona kare kwishimagura se ahubwo kare wa murera kucyatoga simbizi mubaze umva sha nyarubwa